Yewe, nyihanganira ku bw'amakosa ngukoreye nibeshye. Yewe, konti yawe ya MoMo ndayihagarikishije muri MTN, rwose nibeshye, unyihanganire ku makosa ngukoreye. Warize se? Eh? Warize? Narize? Oya, ndago nize. Usubire ku ishuri wige. Yuko yaba narize, indage mba mfite ubwenge nk'ubwawe, ariko njye nta bwenge ngira. Ngo usubire ku ishuri rero, hari abarimu benshi kandi babihemberwa. Nabuze inkunga yo kugerayo. Ngaho genda ubwire so na nyoko bakurihire. Wowe wishime cyane yuko urabagira. Niba utabagira rero, ntuze kunsariraho, bro. Wowe warezwe neza rero kubera ko wababonye kandi Ndetse birandeba, ntunyinjize mu bibazo by'imiryango yanyu. Kandi uzahoze usara.